twongeye turatomboye bana b'Imana kuba Nyagasani duhamagaga kuri buri munsi kugira ngo tugirire neza ku mpuhwe ze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda, ije kudukiza kuri wa gatanu w'icyumweru cya 25 tariki 29 Nzeri 2023, ubwo duhimbaza abamalayika bakuru Mikayeli, Gaburiyeli na Rafayeli. Amasomo aze kudufasha kuyobora neza ndetse no kuyoboka Imana. Isomo rya mu gitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa 12 mu rugo kari kugeza kwa 12. Nuko mu ijuru intambara irarota, Mikayeli n'abamalayika be barwana na cya kiyoka, nacyo kirabarwanya hamwe n'abamalayika bacyo, ariko ntibabasha kugitsinda kandi ntibongera ukundi kugira umwanya wabo mu ijuru. Cya kiyoka nyamunini kiranandurwa, yanzoka kera na kare ariyo bita Sekibi na Sekinyoma, wa wundi uyobya isi yose. Nuko gihananirwa ku isi hamwe n'abamalayika bacyo. Hanyuma numva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru riti, ngiki igihe cy'ubucunguzi kirageze, igihe cy'ububasha n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Kuko kareganyi wahoraga arega abavandimwe bacu ku Mana yacu amanywa n'ijoro, ahanantuwe. Nyamara bo bamutsindishije amaraso ya ntama n'ijambo babereye abahamya, bemeye guhara amagara yabo kugeza ku rupfu. Kubera iyo mpamvu ijuru niryishime, namwe abarituye munezerwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 138. Uhoraho nzakuririmba imbere y'ab'ijuru bose. Uhoraho ndakogeza n'umutima wanjye wose, ndakuririmbira imbere y'ab'ijuru bose. Mfukamye nerekeye ingoro yawe ntagatifu. Ndogeza izina ryawe kubera impuhwe zawe n'ubudahemuka bwawe, kuko warangije amasezerano yawe, bigatuma ubwamamare bwawe burushaho kugaragara. Umunsi nagutakiye waranyumvise, maze urampumuriza unyongerera imbaraga. Uhoraho abami bo ku isi bose bazagusingiza, kuko wumvise amasezerano wivugiye. Bazarata inzira z'Uhoraho, bavuge bati, koko ikuzo ry'Uhoraho ntirigira urugero. Uhoraho nzakuririmbira imbere y'ab'ijuru bose. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Yohani, umutwe wa mbere murongo 47 kugeza kwa 51. Muri icyo gihe Yesu abonye Natanayeli aje amugana, aravuga ati, dore umuyisiraheli w'ukuri utarangwaho uburyarya. Natanayeli aramubwira ati, unzi ute? Yesu aramusubiza ati, Filipo ataraguhamagara uri munsi y'igiti cy'umutini nakubonaga. Natanayeli aramusubiza ati, Rabi, koko uri umwana w'Imana, uri umwami wa Isiraheli. Yesu aramubwira ati, wemejwe nuko nkubwiye ngo nakubonye uri munsi y'igiti cy'umutini, uzabona ibitambutse ibyo ngibyo. Arongera aramubwira ati, ndakubwira ukuri koko, muzabona ijuru rikinguye n'abamalayika b'Imana bazamuka kandi bamanuka hejuru y'Umwana w'umuntu. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Inshuti z'Imana, nimugire amahoro. Aka kanya Nyagasani araduhamagaye, araguhamagaye nanjye arampamagaye kugira ngo atugirire neza. Umunsi umwe umwana yatsindiye akazi ko kujya gukora. Nuko sekuru ngo aramuhamagara ati, mwana wanjye uzaze nguhe impamba. Maze sekuru ngo aramubwira ati, umva mwana, ubonye akazi. Itegeko rikuru kurenza ndi yose mu mategeko y'akazi riragira riti, ujye umenya mbere na mbere umuyobozi wawe. Nuko mwana ko arita mu gutwi, bishoboke ko asigaye asiganuza sekuru kumenya umuyobozi icyo ari cyo. Itegeko rikuru kurenza ndi yose mu kazi ni ukumenya umuyobozi wawe. Bakristo bavandimwe, nguko natwe wasanga utazi umuyobozi wawe, wasanga uba mu kazi ntumenye umuyobozi wawe. Hari igihe abantu benshi twitiranya umuyobozi n'umuntu uduhemba, na boss wawe ndiko kuduhemba, uduha umushahara, udusinyira ku makonti, waho ndiko kuducunga kaducunga. Aha, akari kwita umuyobozi. Ujye umenya umuyobozi wawe. Wabwirwa n'iki umuyobozi wawe? Kumenya umuyobozi ntabwo ari gusa kumenya izina rye, ahubwo burya kumenya icyo akunda, kumenya icyo ashaka, kumenya aho aherereye, kumenya umuyobozi wawe. Abantu benshi turakora ariko ntituzi umuyobozi wacu. Aka kanya rero Nyagasani dutegura amasomo aryoshye cyane aza kudufasha kuzirikana ku muyobozi.
umuyobozi ni muntu ki? Ngo abahanga mu gusobanura umuyobozi bakoresha ijambo amakuru. Ngo umuyobozi nufite uburyo bwihariye bwo gukurikirana amakuru kugira ngo ashobore gufasha abashinzwe bumvikana bageza heza. Ngiki gisobanuro cy'umuyobozi. Ese muyobozi umenya amakuru te? Muyobozi wowe ufite system imeze ite yo kumenya amakuru? Uburyo bwo kumenya amakuru, système d'information. Uwo ni umuyobozi usumba abandi. Naho ubundi ushaka wicaye uvuga uti mfite ubasha, mfite amafaranga, ufite n'igitugu, ariko niba udafite systeme yo gukura amakuru, amaherezo ubuyobozi bwa ntabwo buzaramba. Umuyobozi nuzi gukura amakuru kugira ngo ayobore abashinzwe abageze aheza. N'Imana nayo ntabwo itangwa n'ubuyobozi. Imana niyo muyobozi mukuru. Ngira itegeko tujye kugenderaho muri amasomo rigira riti l'autorité n'est jamais absente. Umuyobozi nta na rimwe asiba, nta na rimwe akerererwa. Umuyobozi buri gihe ahoraho hantu, aba hari buri gihe. Umuyobozi ahoraho ngaho. Imana rero nk'umuyobozi mukuru yo ihora hafi yacu, atari kugira ngo iducungacunge, ahubwo ari kugira ngo iducunge igabiye kuducungura. Imana rero nayo irayobora, ariko nanone ifite uburyo ikurura amakuru. Umuyobozi nuzi gukura amakuru, nufite systeme yo gukurura amakuru kugira ngo ashobore kuyobora abayobora heza. Turazirikana ko Imana yo mu gutuyobora ishaka ko twamererwa neza, ishaka ko twahirwa. Niyo mpamvu ko ikoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo duhirwe. Imana rero ifite nabo abikoresha kugira ngo bayobore abandi. Imana ifite uburyo iyobora isi n'ijuru bigakunda. Kubera abandi abamalayika. Abamalayika nibo tugiye kuvugaho ubwo tuza kubona ko ijambo abamalayika, intumwa z'Imana, les messagers de Dieu, intumwa z'Imana, abo tuza kumva cyane cyane uyu munsi ko tuza kwibanda ku bamalayika bakuru, Mikayeli, Gaburiyeli ndetse n'andi wundi na Rafayeli. Agacu Mikayeli kagera kagaruka mu kavuga Imana ubwayo. Ngo kuko Imana nayo nk'umuyobozi mukuru, nayo mu kumenya amakuru no gushakisha amakuru kugira ngo ukomeze kuba umuryango wayo neza, nayo ishyiraho abayobozi. Ifite abayobozi bandi nayo ikoresha. Uyu munsi rero dufite urugero rwiza rw'abayobozi bita abamalayika bakuru, aribo Mikayeli, Rafayeli ndetse na Gaburiyeli. Abamalayika bakuru bashinzwe ko kuyoborera Imana. Muri aka kanya tugiye kureba komite nyobozi y'ijuru. Ubwo bamwe batangiye kwibaza bati ese icyama afitemo uwuhe mwanya? Yosefu afitemo uwuhe mwanya? Ba Yohani Batista afitemo uwuhe mwanya? Turaza kureba ko komite nyobozi y'ijuru igizwe n'abamalayika batatu. Niyo bagize komite nyobozi y'ijuru. Ukuntu koko Imana ikora organisation, igategura ibintu byayo kugira ngo ishobore kuyobora isi, iyobora abantu bagere heza, bazagere mu ijuru. Ikoresha rero abamalayika bakuru bari hejuru, bityo koko bakabasha kuyobora neza isi. Bavuga ko ahantu harenze umwe bagomba kwitoramo umukuru. Umukuru rero dufite abamalayika benshi cyane, ariko abakuru babo ni abatatu turwihimbaza none. Bityo koko nanone abakuru nanone yo barenze umwe, haba harimo umukuru kurenza abandi. Uwo ninde? Ni malayika Mikayeli. Nk'uko twanabizirikanye mu isomo rya mbere igitabo cyahishuwe, malayika Mikayeli n'abamalayika be. Amen. Ni umuntu ushinzwe abandi, bishoboke ko yagendaga imbere ku rugamba, bityo koko agatabara, atabariza abantu kugira ngo bamererwe neza. Malayika Mikayeli n'abamalayika be. Ngaka kanya duha kugira ngo tuganire ku ubuyobozi bw'ijuru, komite nyobozi y'ijuru igizwe n'abamalayika. Iyo bavuze abamalayika bakuru, byumvikane ko aba n'abamalayika batoya, babita mu gifaransa les archanges. Ako kajambo arche kava ku ijambo ry'Ikigereki arche, bikavuga ngo le commandement, bishatse kuvuga utanga itegeko. Umuyobozi nyine ndozi gutanga itegeko, umurongo ngenderwaho abantu bagomba kugenderaho. Ariko si umuyobozi yatanga umurongo ki nta makuru afite kubo ayobora? Bimusaba rero system ikomeye ya information, gushakisha amakuru. Abamalayika rero ni uburyo bukomeye cyane Imana yashyizeho kugira ngo ijye imenya amakuru agere ku Mana. Intumwa z'Imana nyine zikayizanira amakuru kuri ko Imana irushaho kugenda koko iyobora abantu neza. Erega n'ikindi ariko ejo utazakimbaza, ntabwo Imana byayinanira kwishakira amakuru, ariko kugira ngo ihereze abamalayika ako kanya nako kugira ngo bashakishe amakuru, ni ukugira ngo Imana itwereke ko itari babategetsi b'isi bagundira ubuyobozi, bakagundira ubutegetsi, ntibayeho n'ababona kanzinya
partage les tâches, kugerageza kugabura imirimo, bamwe ukabashyira abandi ahanga kugira ngo ukure nyine amakuru akufasha kuyobora neza, gutangaza imirimo. Na undi Imana ubwayo nayo yabyikorera, ariko gushakisha abafasha nabyo ni byiza cyane. Dore ko mu gisobanuro cy'abamarayika, abamarayika ni roho nsa. Dutandukanye ko ari roho nsa, twe tukaba dufite umubiri ndetse na roho. Niyo mpamvu itegeko rivuga riti l'invisible et le visible. Uyobora undi ni l'invisible, utagaragara, kuko aba ashobora kubona icyo kigaragara akabona n'icyo kitagaragara. Naho umuntu ugaragara we, le visible, biragoye ko yabona hehe, yabona l'invisible. Ntabwo ashobora kubona mu ijuru, ariko uri mu ijuru we ashobora kubona munsi bigakunda. Ngaho amategeko agomba kutugenga mu guhimbaza abamarayika bakuru. Nk'uko Nyagasani mu Evanjiri Yezu abwira Natanael, don de Dieu, impano y'Imana, amubwira ko yamubonye. Yezu afite amakuru yakuye mbere yuko Natanael wabimenya. Ayo makuru rero, uwo muyobozi uzi gukura amakuru, uwo niwe bita nyiri umuyobozi. Iyo ni Imana. Imana ko kamenya gukura amakuru, cyane cyane ikoresha ububasha bw'ijuru, ububasha bw'abamarayika. Hari n'igihe Imana mu gukura amakuru ikora ku buryo yambika umumarayika umubiri, akambara umubiri, akamera nk'umuntu, akaba yarya, akaba yananywa, yewe n'ibindi, agaherekeza umuntu n'ibindi bikorwa byose koko n'imifatire yaranga umuntu. Ariko Imana nta kindi bikorera, ni ukugira ngo koko irusheho kuyobora abantu aheza, ibatume nk'umumarayika abamarayika bayo. Muri aka kanya tugiye kureba imirimo itatu y'abamarayika uko ari batatu n'amazina yabo. Twongere tubirebe neza, turebe uburyo koko bakurura amakuru n'uburyo bitanga kugira ngo bageze abantu aheza. Ubwo buyobozi bw'Imana ni uburyo Imana icunga abantu kugira ngo ibacungure. Igakoresha nyine abo bamarayika bakajya gushakashaka amakuru hirya no hino. Nk'umurimo wa mbere w'abamarayika ni ugusingiza Imana, kureba abantu, kumvira Imana, kujya aho Imana ibatumye hose. Babitera abamarayika bakuru igihe bashinzwe gutangaza ibintu bikomeye, annonciation de grands événements. Abamarayika ntabwo bakunze kuvugaho byinshi muri Bibiliya. Umumarayika wa mbere ni Rafayeli, tumubona cyane cyane mu gitabo cya Tobi, ubwo aherekeza Tobi ku rugendo. Rafayeli bikavuga umuti, médecine de Dieu, umuti w'Imana, soin de notre santé, umuti uvura kuri roho ndetse no ku mubiri, ngo Rafayeli. Naho Gaburiyeli dukunze kumubona cyane cyane mu Evanjiri kwanditswe na Luka, aho ajya kumenyesha Bikira Mariya ko azabyara umwana w'Imana, annonciation. Ariko nanone tukamubona kwa Zakariya koko amenyesha ivuka ry'intego za Yezu Kristo. Murumva ko ari ibihe bikomeye cyane. C'est la force de Dieu, ni ububasha bw'Imana, ni imbaraga z'Imana, imbaraga z'ijuru. Naho Mikayeli ni umumarayika w'uburinzi, uburinzi, kurinda, akaragira abana b'Imana, abana b'Isiraheli. Wowe urimo nanjye ndimo. Ngaho abakuru batuyobora, nk'ubuyobozi, nyobozi dufite komite nyobozi yacu, tugomba kubaha kandi koko tukayumvira kugira ngo dukore icyo Imana idushakaho, tugende neza mu murongo w'Imana. Amakuru ya mbere Imana ni ukumenya neza umuyobozi wawe. Abantu benshi koko tubaho dutazi abayobozi bacu. Wamenye ko impamvu dukora ibyaha tugira ngo Imana ntihari, nyamara Imana ihora aho ngaho, kuko nyine nta muyobozi usiba. Yasibye abafite nyine n'intumwa ze ziba ziri aho ngaho zishinzwe kuza gutanga nyine amakuru. Imana ntishobora gusiba. Nawe umubyeyi, uyu munsi duhimaze abamarayika bakuru, uze kureba kuko niba uri umuyobozi. Umuyobozi umumenyera hehe? Umenyera mu gukusanya amakuru, uburyo afite systeme zikaze zo gukura amakuru. Ntagende kuri radio runwa, ntagendere ku minwa iva, cyangwa ku bindi byose kuko biza guteranya abantu y'amagambo, y'amakuru koko mu mihana, aho akamenya amakuru yizewe. Waruzi ko amakuru akomeye koko ava ku Mana, ava ku bamarayika, abamarayika bakuru. Ngaya makuru umuyobozi nawe yagombye kumenya. Uyu menye uti ese aho nkura amakuru ni hehe? Wasanga ukura amakuru mu bigunda, mu bihuru, mu mifatangwe, ku nzira, aho kuyakura nyine ku Mana. Umuyobozi nyawe ni ukura amakuru ku Mana. Nk'uko abamarayika b'Imana bashinzwe kutugenzura, guturinda, guturengera, no kugira ngo koko bagere bate baduteze imbere, badushyikiriza Imana, tumererwe neza natwe koko turi hano ku isi, kuyoborwa n'Imana, gucungwa n'Imana, kurindwa n'Imana. Imana igakoresha koko abayobozi bayo yashyizeho kugira ngo koko baturinde. L'invisible, ubwo bubasha kuvuga ijuru buturinda. Uzi ko ubwo bubasha bw'ijuru buri wawe nawe. Akenshi twikora ibyo dushatse tuzi ko Imana idahari, nyamara Imana ntabwo ishobora kubura iwacu. Umuyobozi ahora aho ngaho.
l'autorité n'est jamais absente. Nta gihe umuyobozi ashobora gukererwa, nta n'igihe ashobora kubura. Wowe wibwira ko adahari, nyamara warahari kandi arakuruzi, arakubona, ibyo urimo byose arabiruzi. Umva, twese turi abantu kandi twese abenshi turakora, dufite imirimo, turabakozi. Ese iyo uzi ko bose ahari witwara ute? Iyo uzi ko bose wawe adahari nabwo witwara ute? Buri wese afite amakuru yakwitangaho, ndetse burya ujye umenya ngo nubwo bose yaba adahari ariko ashaka ko afite ingenza, ashaka ko afite abanyamakuru, ashaka ko afite abantu bagucunga wowe utabizi. Nutanamubona uwo muntu uzamenye ko meme l'invisible ashaka kugucunga wowe utagaragara, niwe utanga amakuru menshi kandi meza, kuko nyine we abona ibigaragara n'ibitagaragara. Uwo muntu ujye umutinya. Mwana wanjye, nujya ku kazi, akazi ugiye gukora, uzabanza umenye umuyobozi wawe. Bose wawe ninde? Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, umugabo n'umugore ngo bari bakize mu rugo rwabo, babanye neza. Noneho haza kuza igihe wa mugabo na wa mugore batangira urwikekwe, kera ruzabazanira gukekana. Umwe atangira gukeka mugenzi ko muca inyuma, ariko akaba yarabuze amakuru, umwe akabura amakuru ku wundi, bakayashakisha shwi, umwe agashakisha undi akamubura. Bakaba muri ubwo buzima bari bacungacungana. Uyu mugabo n'uyu mugore ngo umwe yakoraga icyumweru kimwe ari mu rugo, undi ikindi cyumweru agakimara ku kazi, nuko bakagenda basimburana. Noneho umwe ahari agakeka ko mugenzi we koko ari kumuca inyuma. Bahora muri ubwo bw'ikekwe, ariko ngo ntihagira utinyuka kubibwira undi. Bose bagahora bahekenya amenyo, umwe imbere undi inyuma, bose baryagagurana. Nuko inshuro ya mbere yari umugabo wagombaga kugenda ajya ku kazi, agasiga umugore we aho ngaho. Ngo bari bafite umwana witwa Fisi, ngo umwana mutoya wajya gusigarana nyine na buri mubyeyi wasigaye mu rugo. Nuko icyumweru cya mbere wa mugabo ajya gukora. Ahindukiye, nuko rero ngo aza yazaniye wa muhungu we Fisi ibintu byiza cyane, imyambaro ndetse n'utundi twiza cyane koko two kurya, aramushimisha. Nuko ariko ngo ashaka kugira ngo amukureho amakuru, amubaze niba koko mama we iyo agiye uko bigenda. Nuko ngo aratangira amubaza. Ubwo akamubaza mama we adahari. Nuko Fisi ngo aravuga ati, umva papa, mama ni umuntu mwiza, iyo hano haje abamarume oncle, mama akora ku buryo bwose koko atanabinjiza mu rugo rwacu, twebwe akadushyira muri salo, tukaguma muri salo. Ubundi koko ba oncle batuzaniye ibintu byiza cyane, tukarya tukamererwa neza muri salo, tukagumamo. Mama akajya kubagumisha mu modoka kugira ngo bataza gutukandagira mu rugo, bityo tukisanzura natwe mu rugo tukarya tukamererwa neza. Ubwo rero mama ba oncle abagumisha nyine, mama agakora ku buryo bwose bushoboka. Bya bintu ba oncle bari bafite mu modoka bakabizana, tukaba tubirya, tukabirya. Cyokora iyo turangije kubirya, twajya kubona tukabona oncle bongeye koko kwatsa imodoka yabo arigendeye. Naho ubundi nta bandi bantu bajya bagera mu rugo rwose. Umva, mama n'umuntu mwiza. Nuko ngo se nyine asigara acungisha igihe azafata ba nyirarume wa Fisi, yewe ubanza kugeza n'uwo atarafatisha. Nuko n'inshuro y'umugore nayo iragera yo kuva mu rugo, maze akujya nawe kujya gukora. Ubwo nawe ahindukiye igihe cye kirangiye cyo gukora, yiherana Fisi kugira ngo amubaze ibyo se yasigaye akora muri urwo rugo. Nuko ngo Fisi aramubwira ati, umva rero mama, papa ni umuntu mwiza rwose. Igihe tante yaje hano akora isuku mu cyumba cyawe, agakora isuku hano neza. Icyo gihe papa nawe ahita adufasha tukajya muri sorti, tugasohoka, akaduha amafaranga tujya kurira muri sorti. We ntabwo adufungira nko yibigenza aha ngaha muri salo, adufata neza rwose, ubona akaduha, ubundi tugasohoka tukamererwa neza. Ubwo rero duhindukira dusanga tante nawe yatashye, yakoze amasuku neza mu rugo rwacu, yewe ubanza n'ibyumba byose yabigezemo yabisukuye. Urumva ko papa ari umuntu mwiza. We byibuza dushyiramo imiyaga tukajya no gutembera, cyane cyane igihe tante aba yaje kudusura. Ubwo mama nawe aba amenya amakuru ahawe na Fisi. Nuko rero wa mugore nawe asigara acungisha uburyo azabona ba tante babandi koko bajya baza gukora isuku igihe adahari, bakaba basasa n'uburiri bwe igihe abana bagiye muri sorti. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Ngo ubuzima tubayemo bwo kugenda ducungacungana kugira ngo cagagure mugenzi wawe, aho kumucunga ugira ngo umucungure, ugasanga buri gihe cyose uri kugenda ukeka mugenzi wawe, ngo kugenda dukekana, buri wese atazi ko mugenzi we amucungisha amucunga. Ikibazo kikagira kiti,
ese ari ababyeyi papa na mama, ari fisi ucunga abandi kurenza abandi ninde ufite amakuru kurenza abandi, ninde muyobozi muri aba? Aha uraza gusanga ko fisi ariho muyobozi w'uru rugo, kubera ko nyine niwe uzi neza ibihabera. Umuyobozi n'ufite amakuru yose y'urugo. Mubyeyi, umuyobozi mu rugo n'ufite amakuru yose y'urugo. Aha udafite ibice, udafite amakuru ariho imyotsi, uzasanga umugabo afite amakuru ariho imyotsi, imiyaga mva he na njya he, kubera ko nyine nta makuru afite. Uzajya kubona usange koko n'umugore nta makuru afite mu rugo rwabo. Aha ibi gatwigisha ko ubuyobozi atari igihagararo, atari imyaka, ahubwo ubuyobozi koko ni mu mutwe. Nguwo umutwe koko ugomba kuyobora abantu, ukamenya uburyo bwo kwayobora abantu bitewe n'iki, uburyo bwo gukura amakuru. Uyu mwana fisi azi se ukuntu ateye, ukuntu koko ajyazana ba tante mu rugo rwabo, amaze kumenya amakuru ko ukuntu nyina ajyazana ba onkle nabo mu rugo rwabo, byose umwana arabifite, arabizi. Mubyeyi, uzasanga kenshi twagiye dutanga amakuru tukayaha abana, amakuru mabi mu rugo rwacu, amakuru yo guca inyuma, amakuru y'ibinyoma twagiye tuyashyira mu bana bacu. Ese koko mubyeyi, umwana wawe ibaza nawe ntarakubona useka, ntarabona muri mu nama, ntarabona mwasabanye, ntarabona koko muri kumwasohokanye, uzi umwana amakuru aryamanye ukuntu agana? Amakuru ntabwo ari gusaba kubwiye, ahubwo nibyo wirebera, ukabirebesha amaso yawe, ari amaso y'umutima n'amaso y'umubiri, byose ukabireba. Nguko uko umuyobozi burya, abayobozi baba turimo, l'autorité n'est jamais absente. Nta gihe umuyobozi ashobora kubura. Ubwiza kubera umuyobozi nufite nyine amakuru y'uko agomba kwitwara, kuyobora, kuyoboka, kwitwara ndetse no gutwara abandi. Nguko fisi atwaye urugo, akaba atwaye nyina, akaba atwaye na se, buri wese azamubaza uko byagenze. Nguko uko abayobozi babayeho. Umuyobozi n'ufite system ikomeye cyane yo kumenya gukura amakuru. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Nguko natwe mu buzima bwacu, ibyo ukoze byose ujye uvuga uti ko biri kose hari uri kundeba, hari unduzi. Wajya mu modoka ukajya kurira y'ihene yawe, ujye umenya uti barakuruzi. Wajya muri hoteli ukajya kurya inkoko yawe, barakuruzi. Aho hose wajya mu nyanja, wajya mu gihuru, wajya mu kigunda, wakwifungirana mu nzu ugafunga ugakomeza, ujye umenya uti uko biri kose hari undi uri kumenya amakuru yanjye, hari undi uri kuyamenya. Nta wundi rero n'ubasha bw'Imana Imana ikoresha kugira ngo koko imenye amakuru, imenye ibiri kuba, imenye ibyo urimo, imenye ibyo uri gukora. Ni ngombwa rero kwitoza kugira neza, kugira ngo koko nanjye igihe cyose Imana igisanga ndi gukora neza, naho hose wajya Imana irahakuruzi. Uze kureba nawe ba tante, ba onkle n'abandi bose koko bajya baza kuvogera urugo rwawe udahari, umenye ngo aho ni munsi y'igiti. Aya makuru Imana irayafite, amakuru Imana irakuruzi. Abo wise ba tante, abo wise ba onkle, abo hahinduriye amazina, icyo giti cy'umutini Imana irakuruzi. Imana irakuruzi muri byose. Nka Natanayeli nawe Imana iramuruzi. Ngicyo cya giti nshobora kujya kwihishamo, kajya kwihisha mu modoka. Ngicyo cya giti Natanayeli yari harimo, igiti cy'umutini. Ariko Yesu yamubonye, erezo mako yari ari gukora neza. Ariko nawe utekereza ubwoko bw'ibiti ujya wihishamo, uzi ko Imana ibikuruzi. Imana irakureba, ikoresha bamalayika bayo bagenda bazamuka bamanuka, bayisanganira bakayiha amakuru. Mukristo muvandimwe, igiti cyawe wihishemo kiri hehe? Ugakoreramo amabi, twaba dutumbuye gukoreramo ameza. Buri wese afite igiti ajya yihishamo, icyo giti ujya wihishamo. Umenye ngo igenda igihe bafisi baba bakuruzi, bafisi bafite amakuru, bafisi bafite uburyo batanga amakuru. Icyo giti, ese ni igiti cy'ubugingo cyangwa ni igiti cy'urupfu? Ni igiti cy'umuvumo cyangwa ni igiti cy'umugisha? Nakubonye no munsi y'igiti cy'umutini. Mukristo muvandimwe, nawe umenye ko ahantu hose wihishe mu giti, Yesu Kristo abakuruzi, Imana ibikuruzi. Kubera iki? Ububasha bwayo, abamalayika bayikoresha. Nuko rero kubona uzaburiho uri gukora neza, nicyo kwifurije. Abamalayika bakuru Mikayeli, Gaburiyeli na Rafayeli, mudusabire buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko na Disinasi wa Diocese ya Cyangugu.